Burya Imana yanyihereye amagambo, abantu bagiye kuyanziza iravuga ati: "Jya vuga, ntacyo bazagutwara, n'ubundi ejo bundi waba barushywa n'ubusa." Nkomeje kwiyitegereza irambwira ati ko ibyo nagusabye, ko ibyo wansabye byose nabiguhaye, ikindi ushaka ni iki? Ndayibwira ati: "Imana Nyagasani Rugira rugaba iby'ababyeyi, urubyaro n'abana bigaba uko ushaka, ariko njye ndagira ngo nyihere ikintu kimwe cy'itike, nyihere kumva imitima y'abakundanye." Ariko irambwira ati: "Ntizumvirize iy'abaryamye." Ni uko uraza kunkundira unyihera umugisha nsubire mu rwuri. Umugisha nawuguhaye kandi akira. Ni ukuri akoze urakabyara data. Urabizi, ibitugu byanjye biba byarikoreye imitavu, ntibikibasha kwikorera icyo kunywa. Uraza kunkundira, hano nahabonye umwari mwiza utamwaye ahubwo umwaza umwanda, araza kungeza mu rwuri. Arabikora. Kandi data, numvishe ngo bamwe batanze impano zabo mu butumwa bugufi, abandi bazitanga kuri mobile money, ariko nanjye nk'umutahira impano yanjye kayinshyikiriza abageni. Bageni bahire rero, iyi ni impano yanjye nk'umutahira. Ba cameraman bakora akazi kabo, kuko ufotora beza niyigora, kandi ino foto wayijyana kuri banki bakaguha inguzanyo rwose. Nuko bageni bahire rero, muzabyare muheke, muzabyare hungu na kobwa, muzagire urugo rugendwa, sosisi sosi n'isombe byera bisimburana mu masorori, n'abasuye bose basange mudasanzwe. Nuko ariko mukuru, ndagira ngo murebane mu maso, murebane mu maso, nanjye mundebe. Data, abageni bacu mbarebye mu maso, babonyemo akana mu jisho, babonyemo fils na fillette, Jules na Gisele, ariko nibashaka azabyare na Joseph. Nuko murakoze, murakabyara abumera inka yewe.